Mwaramutse mwese, ngira ngo rero muruka ko ushize twize pronoun. So mu gihe buri wese kumpa urugero rwa pronoun azi ndetse anayikoreshe mu nteruro twumve ko koko mwazimenye neza. Twatangiye. Melissa, tangira. Ha. Give her her book. It has. Ni byiza cyane, wowe ndumva ubizi. Reka na mugenzi wawe aduhe urugero. Karebe, uduhe urugero rwa pronoun, uduhe n'interuro wakoreshejemo iyo pronoun watubwiye. Him. Nibyo, iyo pronoun niyo. Duhe noneho urugero rwayo. Nakazi kawe ni utabizi, nakazi kawe mushiki wawe. Give him book, it's him. Jesus is Lord.